Haleluya. Imana ishimwe cyane. Ndumva ari umunsi mwiza dukwiye kongera gutekereza iby'Imana yadukoreye mu cyumweru cyose itambutse. Amena. Imana ikunda umuntu wese uyubaha kandi igakunda umuntu uyumvira. Amena. Ubushize twaganiriye ku magambo ntari bugarukeho cyane, ariko ngiye kuba hafi yayo kugira ngo kongera kwibaza no gutekereza umugambi mwiza w'Imana. Twaganiriye ku ijambo rivuga ngo kuba kwiyunga n'Imana. Imana ishimwe cyane. Ntabwo ari byo munsi ngarutse kugira ngo twongere tubemo, ahubwo nagira ngo nongere mbibutse umutwe w'amagambo twari dufite icyumweru cyashize. Kwiyunga n'Imana, umwe n'ubwiyunge muri Kristo Yesu. Imana ishimwe cyane. Aho twahamagariraga abantu uyu munsi kutariba mugenzi wawe ngo mubonemo umututsi, kutariba mugenzi wawe ngo mubonemo umuhutu, ahubwo mubonemo umunyarwanda. Amena. Ndetse ntumubonemo umufarama cyangwa se umuwaro, umubonemo umubirigi. Haleluya. Kutariba mugenzi wawe ngo mubonemo umurundi, umututsi cyangwa se umuhutu, ahubwo mubonemo umurundi mu izina rya Yesu. Cyane ko twaje gusanga twese turi abana b'Imana, dusanga turi ubwoko bw'Imana, dusanga twese twubatse muri Kristo Yesu. Haleluya. Kandi dusanga twese twararemwe n'Imana imwe, ariyo yemeye gutanga Yesu Kristo kugira ngo Yesu Kristo adukure hehe? Adukure mu byaha. Haleluya. Imana ishimwe cyane. Uyu munsi turaganira ku mugisha Imana itanga. Haleluya. Ariko umugisha Imana itanga ufite kondisiyo. Ni ijambo mwumvishe, ariko nagira ngo uyu munsi mwongere kongera kukibazaho, mwongere kuritekerezaho. Amena. Umugisha Imana itanga. Ndagira ngo mwongere wibaze ku mugisha Imana yaguhaye, wongere nanjye nibaze umugisha Imana yabaye. Amena. Kugira ngo byongere kuduhuza, byongere kutwubakira ubugingo, byongere kutwubakira kwizera, byongere kutwubakira kubaha Imana no kugendana n'Imana. Amena. Ese koko umugisha wahawe ujya uwuha agaciro? Ese koko iby'Imana yakoze mu buzima bwawe ujya ubiha agaciro? Amena. Ese iby'Imana igukorera buri munsi ubitekerezaho? Hari ikintu gikomeye mu buzima bwa buri munsi tubamo, ariko ngira ngo wongere wibaze. Uyu mubiri wambaye ntabwo ari so na nyoko bawuguhaye, ni Kristo Yesu. Aya maso ufite si umubyeyi wabiguhaye, si amafaranga yabiguhaye, ni urukundo rw'Imana. Haleluya. Uko uri kose n'Uwiteka wakugizeho. Amena. Ari nayo mpamvu tubahamagarira kutangana, kuko muri kwanga b'Imana yaremye kandi namwe muri abantu b'Imana. Niyo mpamvu tubahamagarira kubaha iby'Imana byose utagize n'icyo mu rubano, kugira ngo izina ry'Uwiteka ryute rihabwe icyubahiro. Imana ishimwe. Uyu munsi turinjira mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri. Turajya mu gitabo cyo gutegeka kwa kabiri. Niyo magambo uyu munsi turi buganireho, n'amagambo mwumvishe kenshi, ariko uyu munsi yongere agaruke akubere mashya kugira ngo azafashe n'abandi mu izina rya Yesu. Amena. Kandi azafashe n'abandi binyuze muri wowe. Gutegeka kwa kabiri igice cyawo cya 28. Imana ishimwe. N'amagambo twegeze kubamo, n'amagambo twumvishe kenshi, n'amagambo twumvishe mu matorero hirya no hino, n'amagambo twasomye kenshi, n'amagambo twabayemo kenshi, ariko ndagira ngo nongere kwibutse umugisha Imana itanga. Haleluya. Gutegeka kwa kabiri, umugisha Imana itanga. Amena. Niwo twamagambo uyu munsi turi bugendereho. Ariko umugisha Imana itanga ufite kondisiyo. Ufite kondisiyo. Imana idufashe. Baradusomera bahereye ku murongo wa mbere ageze ku murongo wa 14. Somera ahereye ku murongo wa mbere ageze ku murongo wa 14. Biraza kudufasha kurushaho
gusangira ijambo ry'Imana uko bikwiriye. Imana yawe no kwitondera amategeko yayo yose ngutegeka uyu munsi. Uwiteka Imana yawe izagusumbisha amahanga yose yo mu isi, kandi iyi migisha yose izakuzaho ikugereho niwumvira Uwiteka Imana yawe. Komeza. Umurongo wa 3, uzagira umugisha mu mudugudu, uzawugirira no mu mirima. Hazagira umugisha imbuto zo mu nda yawe n'imyaka yo ku butaka bwawe n'imbuto z'amatungo yawe, kororoka kw'inka zawe no kw'imikumbi yawe. Hazagira umugisha igitenga cyawe n'ikivugiramo. Uzagira umugisha mu majya no mu mazi. Uwiteka azatuma ababisha bawe baguhagurukiye banesherezwa imbere yawe. Bazaca mu nzira imwe bagusanganiye, baguhunge baciye mu nzira mbi. Uwiteka azategeka umugisha kuba mu bigega byawe no mu byo ugerageza gukora byose, kandi azaguhera umugisha mu gihugu Uwiteka Imana yawe iguha. Uwiteka azagukomereza kumubera ubwoko bwera nk'uko yakurahiye, niwitondera amategeko y'Uwiteka Imana yawe ukagenda mu nzira ikuyoboye. Amahanga yo mu isi yose azabona yuko witirwa izina ry'Uwiteka agutiye, kandi Uwiteka azakugwiriza ibyiza by'imbuto zo mu nda yawe n'iby'iza amatungo yawe n'iby'imyaka yo ku butaka bwawe mu gihugu Uwiteka yarahiye basogokuruza banyu yuko azaguha. Uwiteka azagukingurira ijuru ububiko bwe bwiza ngo ajye akuvubira imvura mu bihe byayo, ahumugisha imirimo ikuva mu maboko yose. Uzaguriza amahanga menshi maze ntuzayabuzaho. Uwiteka azaguhindura umutwe ntazaguhindura umurizo. Uzaba hejuru gusa ntuzaba hasi, niwumvira amategeko y'Uwiteka Imana yawe ngutegeka uyu munsi ukayitondera. Ntuteshuke iburyo cyangwa ibumoso ngo uve mu byo ngutegeka uyu munsi byose, uhindukirire izindi mana uzikorere. Aleluya. Imana ishimwe cyane. Uyu ni umugisha Imana itanga, ariko iravuga ngo nugira kumvira amategeko y'Uwiteka Imana. Bisobanura ngo nidutumvira amategeko y'Imana tuzawugeraho. Ngo ariko nugira umwete wo kumvira amategeko y'Imana, ngo Imana izaguha umugisha, izaha umugisha ibigega byawe, izaha umugisha amaboko yawe, izaha umugisha aho ukora, izazana umugisha kugira ngo izina ry'Uwiteka ryubahwe muri wowe. Haleluya. Ngo izaguha umugisha amajya n'amazi. N'umuntu nugenda uzahabwa umugisha, nugaruka uhabwa umugisha, ibyo uvuga uzahabwa umugisha, n'ibyo ukora uzahabwa umugisha, mu rugendo uzahabwa umugisha, mu nzira uhabwa umugisha, mu muryango uhabwa umugisha. Haleluya. Ni ijambo nakomeje kongera gutekerezaho cyane. Ese umugisha utangwa n'Imana tujya tuwutekerezaho? Umugisha uva ku Mana tujya tuwibazaho? Umugisha uva ku Mana tujya tuyiha agaciro ki? Ibivuye ku Mana, ngo Imana ngo izaha umugisha n'imbuto zo mu nda yawe. Ni ukuvuga ngo Imana ntiyibagiwe na kimwe, byose izabiha umugisha ubwawe, ariko ngo niwumvira amategeko y'Uwiteka Imana. Amena. N'amagambo wumvishe kenshi cyane, n'amagambo wasomye kenshi cyane, ariko niwumvira Uwiteka Imana izaguha umugisha. Ibigega byawe bizahora byuzuye, amahoro azahora asesekaye muri wowe. Ngo niwumvira Imana umugisha w'Uwiteka uzaba kuri wowe, uzaba ku rubyaro rwawe, uzaba mu mirima yawe, uzaba mu matungo yawe, uzaba mu kazi kawe, uzaba ku mwana wawe. Umugisha w'Uwiteka uzaba ukuriho. Ngo ariko niwumvira Uwiteka, bisobanura ngo nutumvira Uwiteka ntawe uzabona. Amena. Imana idufashe cyane. Reka dusome ku murongo wa 3. Uzagirira umugisha mu mudugudu, uzawugirira no mu mirima.
ngo uzagirira umugisha mu midugudu ngo kandi uzawugirira no mu mirima. Ya midugudu cyangwa uzahabonera umugisha, hahandi ugenda uzahabonera umugisha, hahandi uzasengera uzahabona umugisha, hamwe uzagera uzahabonera umugisha, hamwe uzakora uzahabonera umugisha, kuko wumviye amategeko y'Uwiteka, kuko wumviye ijambo ry'Uwiteka, kuko ijambo ry'Uwiteka riri muri wowe. Aho uzakandagira hose mu izina ry'Uwiteka Imana uzahabonera umugisha, kandi uzahabonera umutungo utakuvaho. Ni ukuvuga ngo umutungo uzakomaho. Aho uzajya Uwiteka azawuhamagara, aho uzavuga Uwiteka azawuhamagara. Niwinjira mu Bubiligi Imana izawuhamagara, niwinjira mu Budage Imana izawuhamagara, niwinjira mu Bwongereza Imana izawuhamagara, niwinjira mu Bufaransa Imana izawuhamagara, niwinjira muri Kanada Imana izawuhamagara kugira ngo ukuzeho. Niwumvira amategeko y'Uwiteka Imana igutegeka uyu munsi. Haleluya. Ni ukuvuga ngo nubwo muri komini ukajya mu yindi, umugisha wawe uzakugendaho, niko ijambo ry'Imana ribivuga. Nubwo mu kazi ukajya mu kandi, umugisha w'Uwiteka uzakuzaho, niko ijambo ry'Imana ribivuga. Haleluya. Imana ishimwe cyane ngo izategeka umugisha. Ni ukuvuga ngo irawutegeka, nta nubwo noneho iyo kuwinginga irawutegeka ngo mugende ujye kuri kanaka. Ndategetse ngo umugisha ugende ujye kuri kanaka. Ndagira ngo nugire mbahe urundi rugero. Iyo ufite umukoresha, icyo ashaka kugukoresha aragutegeka, aravuga ngo ukore iki, kandi ntumubwira ngo oya, kandi ari umukoresha wawe. Uko niko Imana iravuga ngo nzategeka umugisha kukuzaho, nzategeka umugisha nguze, nzategeka umugisha ugusange, nzategeka ubutunzi bugusange, nzategeka amahoro agusange, nzategeka ubwiza bugusange. Haleluya. Byose Imana izabitegeka bize. Nta nubwo niwumvira Uwiteka ugifite gusaba. Inshuro nyinshi dusaba n'ibyo twamaze gutegurirwa twahawe, ngo Imana izategeka gusa. Itegeko muri icyo ari cyo, izategeka kugira ngo bigire ute bikugereho, kugira ngo izina ry'Uwiteka rigire ute rihabwe icyubahiro. Haleluya. Imana idufashe cyane. Reka dukomeze hepfo gatoya dusome ku murongo wa 4. Azagira umugisha imbuto zo mu nda yawe, n'imyaka yo ku butaka bwawe, n'imbuto z'amatungo yawe, kororoka kw'inka zawe no ku mikumbi yawe. Haleluya. Byose ni ukuvuga ngo Imana izaza umugisha. Umugisha uzaza mu matungo, umugisha uzaza mu mirima yawe. Hano i Burayi niduhinga, umugisha uzaza muri kazi kawe. Haleluya. Umugisha uzaza mu muryango wawe. Ngo izabitegeka byose kubeho, kuko wubashye izina ry'Uwiteka Imana. Amena. Kuko wubashye izina ry'Uwiteka Imana, izagitegeka ya mahoro aze, izagitegeka bya bintu ukeneye bigusange, izagitegeka wa mugisha wifuza ugusange. Niyo mpamvu nitwubaha Uwiteka, ugasenga ukabwira Imana ati Imana, hari icyo ndi kugusaba. Imana irabitegeka bigusange kuko uyubaha. Ntabwo ubisaba kuko Imana yamaze kumenya ko ubikeneye kuko uyubaha. Haleluya. Wicyano nuko hari ndaburi iki, Imana ikabitegeka ngo bize bigusange. Nuko ijambo ry'Imana rivuga. Nuvuga ngo uyu munsi ndumva nkeneye imodoka, Imana izategeka imodoka izigusange mu izina rya Yesu. Izaca inzira zo kugira ngo ibyo byose bigereho. N'ubu ndashaka inzu, Imana izategeka izo nzu zose zigusange, kuko izo nzu zose ari zo Uwiteka. Haleluya. N'ubu ndashaka amafaranga, abantu barashaka amafagitire ngo ni menshi cyane. N'ubwo Imana amafagitire, Imana izategeka amafaranga gusange kugira ngo ayo mafagitire yishyurwe mu izina rya Yesu. Imana izagitegeka imigisha ikugereho, ngo